ariko ikintu kiza bamukoreye ntago bamuteje abandi babozi bo hanze ngo vwenda ngo unumwarimo ari gushuka umwana mutoya ari kumushora mu mico mibi kuko urumva umwana yari umwana pe mu gatanu secondaire ari kumushora mu mico mibi ari kumwangiza se umwana ashobora kugenda ibyo bintu yirirwa namo na mwarimo akaba dictated yagera mu gatandatu agatsindwa na profe abarimu bose nta muntu mwarimu yakemera ko bakundana buri muntu se n'ugasanga ariko batatumundira mwarimu ni ndumutereta kumbe mwarimu yikundanira na Duwaye reka noneho Duwaye yarafite mu best friend nyine bagendanaga bararanaga bakoranaga nyine ibintu byose ukuntu rero byaje kugenda Duwaye yaje gucikwa rimwe abwira wa mu best friend ngo uzi ko profe dukundana best friend waramureba arambwira atakuri iki na wa muhungu wowe wakundana na profe kubona yakwemera abantu materi yarabakati abantu bose yarabakati hello hi beautiful people mumeze gute nizere ko mumeze neza nanjye meze neza ndashima imana kabisa nizere ko mwese namwe muri amahoro kandi niba hari naho ubuzima wenda utari kugenda neza ufite ibibazo se urarwaye hamwe n'imana no gusenga bizagenda neza hanyuma mboneraho no kubashimira ku bantu mugenda munyereka urukundo mutsapotinga like da ni by'igiciro ni kuri Imana izajya ibahereza umugisha mwinshi hanyuma nawe niba ari ubwa mbere tugiye kubana nibagire gukora subscribe kugira ngo nawe uzageza mu ba mbere babonye video zanjye zigisohoka yego nama dukomeza kubana umunsi ku wundi ndabashimira cyane Imana izagikomeza iduhane umugisha ya Imana izagikomeza iduhane umugisha hanyuma uno munsi n'umunsi ikintu nshaka kuvugaho nago sinzi ni ibintu mu buzima busanzwe bibaho ni ibintu mu buzima busanzwe dukunda gukora akenshi ugasanga dukoze ibintu duhubutse dukoze ibintu tutari twapanze ugasanga ukoze ibintu ucitswe kandi atari ko byagakwiye kugira gute kugenda so ndagira ngo iki kiganiro nikize kugucika ni kenshi ujya kumva ngo umuntu arwaye depression kenshi tujya kumva tukumva ngo abantu biyahuye bitewe n'uko hari ibintu bakoze babyita kwishimisha cyangwa se kwinezeza cyangwa se guhavinga fun cyane cyane mu makuple ugasanga birangiriye mu marira birangiye umuntu ari kwicuza birangiye umuntu avuga ati iyo menya kandi iryo jambo iyo menya yari afite imbaraga n'ubushobozi bwo kuba yagira gute yarikuraho ikintu nshaka kuvugaho ni kenshi tujya kumva ukumva ngo runaka amashusho yiwe yagiye hanze yambaye ubusa amashusho yagiye hanze yaryamanye n'umuntu ugasanga nyine depression iramwishe agahinda gakabije hakavamo nuko wenda yakiyahura cyase yatoroka ugasanga ubuzima burahagaze wenda ugasanga yari afite nk'akazi kamutunze ariko kwako icyo kintu kibaye umuryango famiye sosiyete abayemo bikamunanira kwiyakira ugasanga nyine yiyahuye cyangwa se araturutse agiye nk'ahandi hantu ukajya kumva nk'umuntu ari kumwe na shiri we ngo bafashe amafoto bambaye ubusa amavideo baryamye icyo kintu nyine ni ikintu kitari cyiza ikintu dukwiye kugendamo gake cyane cyane abana b'abakobwa muri ino minsi depression nibo ziri kuzonga cyane nitwe dufite depression kwa gukora ibintu nyine tutabipanze ugakora ibintu kuko uhubutse cyangwa se wenda ukunze umuntu kumuhakanira bikanga bigatuma agira gute agukoresha ikintu ashaka ndagira ngo mbahe story imwe y'ibintu byabayeho ku ishuri aho nigaga ni kigo nizeho mu ntara yari interna hanyuma icyo kigo
abantu bambwira na bamwe twiganaga inkuru n'inyivuga barahita bayibuka kuko iyo nkuru yaracenze cyane n'ubungubu ijya igaruka cyangwa se ukumva nk'umwana araguhamagaye mwiganaga kukubwira ati ibintu urabyibuka byaransekeje cyangwa se byarambabaje hari hari umuprofe ntabwo ndi buvuge izina ryiwe ariko yari umukobwa mwiza cyane kuko mwiza cyane imyaka 24 n'itanu gutyo hanyuma aza kwigisha nyine ego yaje ari mushyashya abantu bose baramuharara abasore bose baramukunda abarimu abaprefe barasara yari mwiza nyine biteye ubwoba kuburyo hahandi nyine twebwe ego twebwe nta n'umuntu wari ukitureba nyine yaraje abantu bose bari we birebera nyine bari bahanga amaso atira mu profe ni iki wikira mu profe ni mwiza ugasanga n'umwana wiga mu wakangayese yumva bakundana aba prefe baraterese abandi materi barasara azati mu profe ni mwiza pe kuko yari na mwiza yari umukobwa mwiza ushinguye uteye neza useka neza nyine abantu bose bamukunda noneho nyine umu profe yaritondaga ari umwana mwiza avuga neza akunda abantu asabana nyine hahandi n'umwana yabaga yagiye mu ikosa cyangwa se wenda banamuhaye weekend akagusabira imbabazi pe yarabanaga yabanaga neza ikintu cyaje abantu wese nyine usanga umuntu wese ari kwibaza ati si uprofe ninde bakundana ninde n'uwe musore utereta profe nyine ugasanga abantu bose icyo kibazo bari kukibaza baza ngo byagenze gute mana we profe ikuntu byaje kugenda nyine abantu bose yari yarabakatiye bamutinya ubona nyine like utanamutinyuka kumubwira ko umukunda reka profe azagende yikundanire n'andi na duwaye profe aragenda yikundanira na duwaye twari dufite umuduwaye nawe w'umwana mwiza yigaga mu wa gatanu segonderi noneho niba ari profe wamuterese niba ari umuduwaye wamuterese sinzi uwaterese undi gusa bose bari beza kuko na duwaye nta mukobwa utaramukundaga mu kigo duwaye abakobwa bose nako twese twaramukundaga mani duwaye yari mwiza ari akaboga nyine mani ari umusore mwiza pe noneho duwaye reka azagenda akundane nande na profe noneho akundanye na profe babigira ibanga noneho babigize ibanga nyine nta muntu ari kubimenya gusa duwaye nyine nawe yari afite inshuti umuntu akibaza semana yanjye duwaye abakobwa bose ko nta n'umwe ajya areba ko nta mukobwa n'umwe yavugisha duwaye yariyemera ari uko twirirwa nyine tuvuga mu kigali muri abakobwa bose nyine rwa bavuga ati duwaye yariyemera nta mukobwa yatereta mu kigo na profe abarimu bose nta muntu umwarimu yakemera ko bakundana buri muntu wese ugasanga ari kwibaza ati ubundi uriya mwarimu ni nde umutereta kumbe mwarimu yikundanira na duwaye reka noneho duwaye yari afite umu best friend nyine bagendanaga bararanaga bakoranaga nyine ibintu byose ukuntu rero byaje kugenda duwaye yaje gucikwa rimwe abwira wa mu best friend ngo uzi ko profe dukundana best friend waramureba ngata kuri iki na wa muhungu wowe wakundana na prof kubona yakwemera abantu materi yarabakatiye abantu bose yarabakatiye noneho twari dufite umu prof wigishaga english mu kigo hose mani yari umutipe mwiza pe yari umusore mwiza ariko nawe prof yari yaramukatiye uwo mushuti wa nuza wa duwaye aramubwira ngo cyaze duwaye nabaho muri ubu buzima nubwa mbere numvishe uri kwikina ibyo uri kuvuga ubundi wabikuye byaje gute wasinze wanyweye ibiki byagenze gute noneho ubwo ukuntu byaje kugenda doye byaramubabaje biramubabaza avuga ati kweki nakubwira ko dukundana ukabyanga ukanga kubyemera kandi ari byo aramubwatura umusazi ahubwo uri umusazi bakujyana indera ubwo rero nyine ukuntu byaje kugenda duwaye ibyatangiye nyine urumva barakundanaga ariko barabigize ibanga hashize n'igihe kinini nuko rero nyine duwaye akazajye kumurira murabizi nyine akenshi muri interna hari abana nyine baba bafite amatelefoni ugasanga afite smart ku ishuri ariko nyine ikoresha ari muri dore cyangwa se wenda afite nk'umuyobozi umuzamu se
cyangwa se abakwikwi akaba afite nyine nk'umuntu yisanzuraho ku buryo ayimuhereza nyine akayimubikira nk'ibibirabo nyine bakaba batayifata noneho nyine ubwo ngubwo duwaye yajyaga ukuntu yahuraga na prof yajyaga ajya kwa prof nyine akajya kwa prof akamureba bakaganira bagakorana ibiki byose mana we bakifata ama video bagasnapinga bagafata amafoto baryamye duwaye noneho bimaze kurenga atangira no kujya agenda akarara kwa prof ariko kwa ko yari duwaye nta muntu wari kubimenya kuko akenshi niwe wabagura aho ngaho akagenda akagaruka saa cyenda saa kuma akabaragarutse hanyuma nyine yibuke ko nuza wa mushuti wiwe yanze kwemera ko bakundana reka duwaye byaramubabaje nyine kuba atarabyemeye ko bakundana duwaye arakugendera afata amafoto ya mafoto twa tu video twose nyine bafataga baryamye bari gusomana bari gukora ibiki byose bambaye ubusa nk'abantu bakundana nyine byose arabifata byereka wa mushuti we rwarya wanze kwemera ko prof dukundana ngo dore ngiye amafoto n'amavideo byose ngibi arabimwereka uwo mushuti wari umugabo amubwira ati duwaye uri igitangaza rom prof amuterese gute ko abantu bose yabakatiye abantu bose nta muntu yavugisha abantu bose nyine like aba yabaciye amazi umuteye imiti byagenze gute baramubwira ati ibyo ngibyo wibitindaho nyine icyo nashaka kukwereka no kukwereka ko nyine dukundana kuko nabikubwiye ukabihakana nta kindi noneho ubwo ngubwo muri iyo minsi uwo muprofe ntago nyine uwo muprofe ntago yarabanye neza n'umushuti wa duwaye sinzi ikintu bapfaga nyine namwe murabizi ibintu by'abatipe akenshi ajya usanga asuzugura afunga umutwe cyangwa iryo somo atanarikunda ariko nyine ntago bari babanye neza ku buryo yavuga ngo nyine na bamwiyumvamo baraziranaga noneho uwo mushuti wa duwaye hashize iminsi aza gufata fone ya duwaye kuko bari inshuti nyine amubwiraniza kuri fone yawe password iki byose afata za video agira gute araziyoherereza noneho za video aziyoherereje azishyira muri fone yiwe arazibika hanyuma muri fone ya duwaye nyine kumwe yohereza ikintu kuri WhatsApp muri fone y'umuntu ugahita ubisiba ku buryo ibintu wiyoherereje uwo muntu atagira gute atabibona ubwo nyine umuhungu aricecekera ntiyagira ikintu avuga nyine barakomeza barabana na duwaye duwaye na mwarimu urukundo ruragenda rurashyuha bagiye hehe bagarutse bagiye kwa mwarimu bagiye hehe nyine urukundo rwabo pe barakundanaga ari rwa rukundo rushyushye ubwo ukuntu byaje kugenda rero wa muhungu umushuti wa duwaye nkonera babwiye nyine yaziranaga na prof reka azagende aho ngaho hari hari groupe ya WhatsApp y'ikigo kumwe nyine haba hari groupe ya WhatsApp y'ikigo muhuriramo abana bose bahize abarimu aba directeri ba master nyine bahuriramo nyine bakaganira yego groupe ya WhatsApp nyine umuhungu ashaka uburyo bwose ayijyamo kuko ntabwo yari kuyijyamo kandi ari kwiga sinzi impamvu atari ayirimo so wiwe nyine yakoresheje uburyo bwose buba bushoboka ajya muri groupe ya WhatsApp abanza areba ibiberamo byose kuntu babaganira iterambere abana bahize bagezeho ubuzima babayemo abakomeje kaminuza se biga ibiki abagiye hanze nyine stories zisanzwe namwe murabyumva kuntu biba bimeze nyine abakoze ubukwe nari mbibagiwe abakoze ubukwe abashatse ababyaye ako bose nyine bize hehe bize kuri icyo kigo umuhungu groupe abayigezemo utuntu twose aratubona aricecekera amaze kwicecekera nyine ubwo duwaye nawe na mwarimu urukundo ni umuriro reka umunsi umwe prof azagere muri class yagiye kwigisha uwo muhungu umva amakuru yose yari ayafite prof aravuga ati mwese muzane iki amakayi yanyu kwa kundi nyine avuga muzane amakayi yanyu tubakotere nyine asanga umuhungu nta kayi afite umuhungu ntabwo yakundaga nyine gufata note ntabwo yajyaga yandika noneho ubwo ngubwo afata aba bana batari bafite note zuzuye cyangwa se badafite amakayi arabasohora abajyana kwa prefe kubahereza ibihano
babaha ibihano ibyo birarangira nabyo biba bigiye ku ruhande wa muhungu ubike ko afite amafoto ya mwarimu na doye muri fone yiwe kera kabaye arafata arangira aragenda afata ya mafoto bya bintu byose yiyoherereje abyohereza hehe muri group WhatsApp y'ikigo abarimu abanyeshuri bahize aba master nyine ikigo cyose kibona za video bose barumirwa babona duwaye na mwarimu bambaye ubusa bari kugira gute bari gusomana bari gukora ibiti byose bararyamye kwa mwarimu kintu cyabaye bose barumiwe ariko mwarimu ntiyarazi ikiri kujya gute ntabwo arazi ikintu kiri kujya mbere kuko uwo munsi amasomo yarasoje arasohoka nk'ibisanzwe we na duwaye baragenda bajya gukora ibyo bakora ibiti byose barangije ntabwo mwarimu yigeze amenya ngo byagenze gute ntabwo mwarimu yigeze amenya ikintu kiri kujya mbere reka mu gitondo mwarimu aze muri classe amafoto n'amavideo byose byagiye hanze nta kintu na kimwe we yiyize araza nk'ibisanzwe yajya imbere arigisha isomo reka sinakubwira note ziracicikana ariko mwarimu akumva abana bari guseka asaba abana ko bari guseka bitari bisanzwe ninjiraga bose bagaceceka nkigisha batuje niki kiri kujya mbere abona abana bamwe nange batangiye kwisohokera kandi ari ibintu nyine bitajyaga bibaho ku mwarimu umwana nyine yasohoka atagize gute adasabye uruhushya umwarimu abona abana bose basetse abandi basohotse nta muntu umwitayeho nta muntu uri gufata note arumirwa kera kabaye bigeze mu masaha hashize nk'amasaha nk'abiri gutyo abona preferage aramusohora aramubwira ati ahita bakoresha nyine inama y'abarimu mu prof baramujyana nyine baramwicaza byose barabimwereka arumirwa abura ikintu nyine na kimwe akora buri kintu arenzaho ariko nyine aho ngaho gato nanababaza ubundi ngira akabazo mbabaza munsubize muri comment ufite umukunzi sibyo murakundana wenda ntabwo muri abana nk'umugore n'umugabo ntabwo nyine nta kimenyetso gihari cy'uko nyine muzanarambana sibyo wenda murakundana mumaranye n'igihe kinini ariko nk'iyo umuntu akufashe video muryamye akagufata video muri gusomana mwambaye ubusa ayo ma video uba wumva wizeye umutekano wayo umuntu ugufata video gutyo ukabyemera uba wishingikirije kuki ufite ababyeyi ufite famille ufite sosiyete ubayemo ufite akazi wenda ukora cyangwa se ndabona akazi ufite ariko ufite abantu bakuri hafi mubana mu buzima busanzwe kuki udatekereza ati ibi bintu bigiye hanze nakora iki bakobwa mureke dutekereze kabiri mbere yo gukora ikintu nyine tujye tubanza dutekereze ati iki kintu mama wanjye akibonye iki kintu umufamiye yanjye kibonye iki kintu abavandimwe banjye bakibonye bamfata gute byagenda gute nuko nyine amashusho ya mwarimu na duwaye yagiye hanze umwarimu arumirwa aratitira buri kintu avuga burahantu areba abarimu bose baramugose na duwaye nyine baramuhamagaza urumva inama y'abarimu akenshi ijyanye n'ikigo usanga ba duwaye n'abayobozi b'abanyeshuri bari aho ngaho ikintu bakoze nyine duwaye we bahamagaye iwabo bahamagara iwabo umubyeyi araza nyine aza kureba amahano umwana we yirirwamo ariko biteye ubwoba ibaze nk'izo videwo zigiye hanze mu kigo abarimu bose bari baguhanze amaso ikigo abanyeshuri bose bari baguhanze amaso bibaza umusore wenda wagutereta cyangwa se umusore wagutereta akakwemeza bagasanga uri gukundana n'umwana unaruta urumva bagasanga ukundana n'umwana w'umunyeshuri uyoboye wakamweretse inzira acamo wakamweretse ikibi n'icyiza wenda akenshi umuntu kiri muri secondaire hari ibintu byinshi aba atazi mu bintu bijyanye n'ubuzima busanzwe cyane cyane nk'abana biga muri interna ugasanga nyine uri nko kumushuka nyine ugasanga rero nk'izo videwo zigiye hanze ni ikintu kibi cyane nubwo waba utiga nubwo waba uri mu buzima busanzwe izo videwo kuzifata ni ibintu bibi cyane kabone nubwo wenda waba uvuga ngo ugiye kwifata na fone ukoresheje fone yawe wifate video iyo video uri gufata wambaye ubusa wizeye umutekano wayo iyo video uri gufata wambaye ubusa mama wawe yibonye yagufata gute muri telefone ase iyo telefone niba tuvugenda password zawe nta muntu zizi nta muntu z'ikintu cyawe na kimwe uvuga ngo video zanjye ziri safe nta kintu bitwaye iyo telefone yaba uyibuze igatakara ari nka ninjoro umuntu akayigushikuza bakaba barayibye cyangwa se igatakara ukayibura
bakagenda bakakoramo password ibintu basangamo koko urumva utabugiye hanze ibintu by'amavideo rwunda yambaye usape ni ibintu bibi cyane niba wanabikoraga ntuzabyongere kuko ujye wanze utekereza uvuga ati ikintu nagize umuntu kibona oh my god byagenda gute ko wanasara niyo mpamvu nyine akenshi usanga mu ino minsi depression imeze nabi mu rubyiruko turwaye ama depression yagiye kutwica kubera ibintu dukora duhubutse ibintu dukora tutabipanze so ukuntu byaje kugenda rero umwarimu yahise abura akazi baramwirukanye ariko ikintu kiza bamukoreye ntago bamuteje abandi bayobozi bo hanze ngo bwenda ngo uno mwarimu ari gushuka umwana mutoya ari kumushora mu mico mibi kuko urumva umwana yari umwana pe mu wa gatanu secondaire ari kumushora mu mico mibi ari kumwangiza se umwana ashobora kugenda ibyo bintu yirirwanamo na mwarimu akaba addicted yagera mu wa gatandatu agatsindwa ntago bigize bamuteze ubuzi baramwirukanye ariko urumva yarasebye aragenda arwara depression nubwo ubusinzi ko imana we niyo karitsiye ntago yayigeramo sinzi ahantu yagiye ako nyine birababaje birababaje pe mumbaye mubwiye ko mwege muri kubyumva birababaje kuno rero byaje kurangira umuhungu yaragiye iwabo baramukubita baramukubise yarafite papa w'umugome papa waramukubita urumva amukubitira mu kigo ababyeyi baraje nyine papa wamukubitira aho ngaho aramukubita umwarimu nawe baramwirukana agenda nyine ajya arwara depression ariko nyine njye isomo niyigiyemo nanakuyemo nubwo like nari ntarakura cyangwa se ndanari nyiri umwana kurenza hano ariko nyine ikintu nakuyemo pe ikintu cyo gufata video umuntu yambaye ubusa niba hari wanabikoraga ibyo ntuzabirike ntabwo ari byiza so guys nta bintu byinshi nashakaga kuvuga uno munsi niba wakurikiye kino kiganiro ukawumva hari ikintu kizimukuyemo unasharinge n'abashuti bawe I love you so much. Thank you for watching. Niba utarakora subscribe, please don't forget to subscribe kugira ngo uzageze mu bambere babonye video yanjye. Thank you. Imana ibarinde kandi ibahe umugisha. Bisous.